Azwi none rujyanye na DJ Dizzo koko. Ubu koko ibi bintu tuzabigira gute? Ni ukuri iyi ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru ibabaje cyane, ni inkuru idashimishije umuntu uwo ari we wese. Nujya rujyana, rwakagombye kujya rujyana bariya banga igihugu cyangwa umuntu wanga abantu, aho kugira ngo rujyane abantu beza, bariya b'inyangamugayo, abantu bapfuye. Nanone turamutse tudapfuye byaba ikindi kibazo. Niyo mpamvu rero ubwo ni iby'Imana yamuteguriye. Ahubwo abantu musenga rwose mwihangane, mujye mudusengera, basi tuzajye mu ijuru, tujye dupfa dufite aho tugiye kandi namwe. Turabashuje abakurikira Mama Linda Official, abakoze subscribe n'abatarayikora n'abazayikora, mwese turabashuje, abarwayi, abishimye. Aka kanya tugize inkuru itunguranye cyane, ibabaje cyane, kuko umu DJ wacu bita DJ Dizzo yitabye Imana. Rwose musengere, musenge rwose ajye mu ijuru, musenge. Ubu mfite ikiniga, mfite agahinda, ni ukuri kw'Imana. Umukunzi wanjye nakundaga yajyaga aduha ingoma tukishima, ariko ubu ngize ikibazo kinini cyane, ikibazo cyo kubura umuntu wacu. Rwose umuryango wabo wihangane, ni ukuri kw'Imana. Rwose abakurikiye Mama Linda Official, musenge uyu muntu, tumusengera ajye mu ijuru. Ni ukuri ngize agahinda, namukundaga cyane rwose. Ngiye kubona mbona inkuru ingezeho, inkuru ibabaje, inkuru iteye agahinda. Uriya muntu namukundaga cyane rwose. Ngiye kubona mbona rwose ku mbuga nkoranyambaga baroheje ngo umuntu yapfuye koko. Ejo bundi twagize gutya tubura dore imbogo, none tubuze koko. Aba bantu bari kujyayo koko? Mana yanjye, Mana yanjye, wajya ureka koko gutwara abantu bawe? Abantu baduhaga ibyishimo koko ukabatwara. Wajya utwara wenda abandi, ugatwara ba bandi banga igihugu. Ujye utwara abanga igihugu, bazi abantu bashimisha igihugu bagumishaho. Mana, ni ukuri kw'Imana, mudusengere rwose. Babona ibibazo, mudusengere. Abantu badukurikiye mujye mudusengera cyane rwose, basi tubeho turame. Arambabaje umuryango we rwose, nawifuriza, ni ukuri ikiniga kirananyishe. Umuryango we nawifuriza kwihangana, bakihangana cyane rwose, kuko ni iwabo wa twese, ni iwabo wa twese. Wenda natwe niho tuzajya, ariko njye mba numva njyewe ubundi urupfu, ubundi yaba ngenziranye n'urupfu, rwakagombye kujya rujyana bariya banga igihugu cyangwa umuntu wanga abantu, aho kugira ngo rujyane abantu beza, bariya b'inyangamugayo, abantu bazwi. None rujyanye na DJ Dizzo koko. Ubu koko ibi bintu tuzabigira gute? Ni ukuri iyi ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru ibabaje cyane, ni inkuru idashimishije umuntu uwo ari we wese. Ni inkuru rwose idashimishije umuntu uwo ari we wese, ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru iteye ibibazo. Urupfu rurihandagaza rugafata umuntu rukamutwara mu bintu bidateguwe, mu bintu bidateganye. Ubu se koko tujya duhora tuvuga ngo ni ibya twese, tujya duhora tubivuga, nuko atari ibidahinduka. Ngewe barugura, njye narugura urupfu, ariko gusa binteye agahinda, biranambabaje, binteye ikibazo, biranambabaje. Ejo bundi tugenda tubura abantu benshi, ariko ngize agahinda pe, mfite agahinda, mfite agahinda, agahinda kanyako, agahinda kababaje. DJ Dizzo koko wacu aragiye. Gusa nyine abantu bose muri kundeba munkurikiye, umuryango wa DJ Dizzo rwose umbabarire, ntabwo ari ukurira bya bindi, ni ukurira bya nyabyo, kuko namukundaga cyane, yakoraga ibikorwa byiza tukishima, urumva namukundaga. Ahubwo abantu bamukundaga nkanjye mumfashe turire, ni ukuri kw'Imana mumfashe. Ariko DJ Dizzo koko uragiye, ni ukuri. Umuryango we, mumbabarire rwose, ntimugire ngo ni amarira mabi, ngo ni amarira y'ingona, ntimugire ngo ni amarira y'ingona, ahubwo ni amarira ya nyayo kuko namukundaga. Igitumye nitereka hano nkaza nkabivuga ni uko mukunda, ni uko namukundaga gusa. Ndumva nta kindi narenza. Ahubwo bashaka kugira ngo ntabwo ndi kurira, ni uko nyine amarira y'umugabo ajya mu nda, atemba ajya mu nda. Ariko DJ Dizzo, kuko basi niba unagiye mu ijuru, natwe uzadusabire ku Mana tuzarigeremo iryo juru. Nagukundaga cyane. Gusa wenda ni iwabo wa twese, ariko igihe kitageze, uretse bazaga bagushinyagurira, bagushinyaguriraga, wavuga ngo urarwaye bakagushinyagurira. None se ubu bagushinyaguriraga ubu ngubu bavuga biki? Ubu kandi nabo baricaye bari kurira, ngenda nabagaye cyane. Ubu nabo aho bicaye bari kurira, bazi ubwo bateye hejuru, basaze bishimye, ngo ubwo nyine bari kurira amarira y'ingona, kandi bagushinyaguriraga muri iyi minsi bavuga ngo ntabwo urwaye. Ariko nta kibazo, nabo bazajya bihorera gusa. Ariko ntabwo narenza ahangaha, ntabwo navuga ibintu byinshi cyane, kuko ibyo nakurata byo ni byinshi cyane. Wakoze ibintu byinshi, waduhaye ibyishimo, wafashije abantu benshi. Gusa iyi si ubundi ni uko tugira umwana. Ngewe wandangira ahantu urupfu rutuye, ni ukuri kwima, ni uko nyine aba ari ikibazo. Wenda umuntu ashobora kuvuga ikintu mukumva ko umuntu aba atababaye. Urupfu ariko narwo ni urugome, ruriya ruragatsindwa. Gusa nanone tudapfuye, nanone turamutse tudapfuye byaba ikindi kibazo. Niyo mpamvu rero ubwo ni iby'Imana yamuteguriye. Ahubwo abantu musenga rwose mwihangane, mujye mudusengera, basi tuzajye mu ijuru, tujye dupfa dufite aho tugiye. Kandi namwe mutarapfa mujye mumenya ko aho mugiye kujya, namwe mutarapfa mujye mumenya ko aho muzajya ari aho ngaho rwose, nkawe ikagira uwihenura ku wundi. Ahubwo tujye dusabirana imigisha, dufashanye, dusangire, dusabane, twese tube inshuti, tureke kwangana. Ikintu kimbabaza ni kimwe gusa: umuntu arifata akigira igitangaza, akigira umuntu wa danger, akigira umuntu urenze, ntabwo aba azi ko hari umugabo, hari urupfu ruba rumutegereje. Ntihakagire umuntu ukwiryaho ngo wumve ngo urababaye, ntihakagire umuntu kwigiraho igitangaza ngo yigire umuntu w'igitangaza cyane, yumve ko atashiguka. Hari icyamushigura gihari, kandi twese kiradutegereje. Nta muntu uba udapfa, bose barapfa. Urumva, ntihakagire rero, bino bintu bijya biduha isomo. Umuntu mwiza twakundaga niba agiye, tumureke agende kuko nicyo gihe. Ariko nanone ntitukafate bagenzi bacu ngo tubagire amafuti, tubagire nabi, tubashyire hasi rwose. Icyo nicyo numva rwose nakababwiye, ni nayo nama numva nakabagiriye. Urumva, ntugafate mugenzi wawe ngo wumve ko umurenze, wumve ko hari icyo ngo wamwigiraho igitangaza, ukumva ko we nta cyagukoraho. Sibyo, ntukamufate ngo wumve ko nta cyagukoraho. Ahubwo wowe ujye umenya, mu byo uzajya ushaka kumukora, ujye umenya ko nawe hari ikindi cyabigukorera. Urwo rupfu narwo rurahari, narwo rwakujyana rukakuburisha irengero. Urumva, ukazibagirana, ukava mu mitwe y'abantu, ukayivamo. Niyo mpamvu rero twakagombye kujya dukora ibintu byiza kuri iyi si, akenshi tukihata no gusenga, tukihata amasengesho, ukamenya ko mugenzi wawe nawe ari umuntu nk'abandi, ukareka kumwiryaho, ukareka gukora ibintu ukareka kumuhemukira, ukareka gufata abandi bantu ngo bagire umwanda, ukumva ko niba ubabonamo umwanda nawe uri umwanda. Reka kubona mugenzi wawe ngo wumve ko ari umwanda. Numubona ko umwanda, nawe ujye umenya ko nawe uri umwanda, kuko twese tuzajya ahantu hamwe, waba ufite amafaranga, waba ntayo ufite. Waba ufite iki, waba ntacyo ufite, n'ubundi twese ahantu badushyira ni ahantu hamwe, ahantu tujya ni ahantu hamwe, kandi ikidutwara ni kimwe. Ntabwo ari ibintu bibiri, ni ikintu kimwe kidutwara, ni urupfu. Nawe ruzagutwara. Niyo mpamvu rero utakagombye gufata mugenzi wawe ngo umushinyagurire. Bino bintu biri kubiba bikaba ku bakunzi bacu dukunda cyane, twishimira, tujye dufana, dukunda, dufana wa wundi dukunda. Niba wa wundi ukunda cyane, tujye tubifatamo isomo, tubigiremo isomo, urukumva? Tujye tubigiramo isomo, kuko n'ejo nawe niwirya ku muntu bizakubaho, bizakubaho. Ibintu mwubwiye ni ibyanyabyo, kuko nk'ubu ngubu ejo ni njye, ejo ni wowe, ejo ni njye, ejo ni wowe. Rero tureke ahubwo bibaye byiza twakagombye kujya tubaho twiyeza, dusenga Imana, tukiyeza, tukigira, tukishyira ahantu heza, tukareka kubangamirana bagenzi bacu, tukareka kubangamirana. Ibyo bintu nibyo byaba byiza, nibyo byatuma tugira icyo tugeraho. Ariko apana ibintu byo kujya ubona mugenzi wawe ukumva wamushota umugeri, cyangwa ukumva wamukoresha icyo ushaka kubera ngo umurusha ngo amafaranga, cyangwa ngo umurusha ngo igihagararo, cyangwa ngo wumva ko umurusha inzobe, cyangwa ngo wumva ko umurusha igikara, cyangwa se ngo wumva ko umurusha iki, ugafata mugenzi wawe nk'uko ugafata mugenzi mujye mureba bagiye baducika. Ba Jay Polly baragiye, bande bose baragiye, murabazi, bamwe twari tuzi, urumva baragiye. Rero niyo mpamvu umuntu atagombye kuza ngo yigire igitangaza. Niyo mpamvu twese ni iwabo wa twese. Ariko DJ Dizzo, rwose uruhuke amahoro, kandi mwifurije iruhuko ridashira. Gusa ndagusengera, Imana iguhe ubwami buhoraho, ujye mu ijuru. Rwose nicyo nkwifuriza, kuko nta kibi cyawe, wabanye n'abantu bawe neza. Gusa ngusabiye ijuru.